ariko buriya ari kintu naje kuvumbura. Nawe wigeze umuvumbuzi? Nge ariko ndavumbura. Ari komeza uvumbure uvumbura uba wavumbitse. Mvuze ngo ntago nemera ko byanze se? Narabihagaritse. Ariko byaranze. Ntago byanze. Ariko reka. Nemera ngo umuntu uvugishe. Reka tuganire. Uzi ko mvugisha ukuri. Nakoze umuziki. Mugiye na ukoraga se nigeze mfropinga. Wari ukoze ura fropinga wowe ibirimbo byawe bara bya fropinga. Ibihe? Ibihe? Byaheruka. Ibyo none se akitwa ndeko bakabongo bakati bakajoye ndirimbo yewe izo wenyine koko za bahati makaca urebe just family urebe ndirimbo the choice live ubwo reka bashira mana we amadora 50 ngo se 34,000 ngavu 35 hafa hafa umuna yatsindire ariko se koko umuntu wasanga basize ego we basibabwiye abantu ra dore kuguru kuri hafa y'ikino ukafata ibintu ngo bigeranye n'amaguru ako sorry Je gukuguruwe ba kuvuga ngo ikintu ngo bigize bite ndumva ariko kugizona ari mbugije umunyu wari mwinshi cyangwa ari ari makantu gama meza ndakuri ari nesano nande uyavuze ngo ari nesano nande se ubuvanzi bazanye rego akabi ni fake g yabazanye nande wundi se tugire vuba vuba ibintu komera nako muri kwandika vuba vuba rinda mani aha gira vuba kora amafaranga bakusasa amadorari 50 gira vuba ni nduzanye nani aha ari ne sano nako tubabona kuri TV James na Daniela super manager na ari ne sano komeza wowe super manager atashye yatashye wowe super manager wowe ya komeza habuze umuntu yatsindiye amafaranga abuze nyirayo ntago yamubura usigaranye umunota umwonyi umunota wose umunota umwe ngira vuba vuba eh ari nesano na Kevin Kadi uri gutinda ari nesano uri gutinda gira vuba panadorukasi marina eh gira vuba kidomanya na papa sava komeza James na Daniela bwiza na Corode eh kikas ari nesano na Kevin Kadi yego yego Valentina Kevin Kadi na sano arabikoze habuze gato afa kane foto akubita kugiti kizamunda gato kuburagarutse Riderman na Marina ari ne sano na Bahati Aisha mama Sava dali na none kakajwe na papa Sava The Ben na Rema Nzovu na yakamwana ari ne sano na super manager Nyambo na Titi Nzovu yagira ikintu kingana kuri wewe kingana ukira mu njye munaye mukino namwe ni mwikabya Patino na Aisha Kevin Kadi kanyomya na nyina wa Mbogo nyina wa kanyomya nyambo ni amano DJ Philipita nyambo Karifani ari nesano nibazamuke babagaragaza amafaranga akabuza umugozi gasubira kwa nyirako hera kuri ari nesano genda gake hera kuri ari nesano cyangwa dere kuri Kevin Kadi oya nibyo hera kuri Kevin Kadi tujya kuri ari nesano nyuma amba oya ahereye kubiruza kandi amba yakoze indirimbo yitwa sikosa ibintu bibindi bibazo indirimbo yanga gusohoka ahubwo bibinduru arasenga ajya mu barozi biranga hose aravuga ataka gahinda ngize nakaza mutwe zamuka gake gacyumpa kugeza ku madugo madrede biragurana ariko nyuma yamani tabara abantu yaje guhuza The Ben na coach Gayero none Kevin kadi indirimbo arayizanye we izanye ariko ari igice Kevin Kadi ndirimba yiza na no mu masa tibuke Kevin Kadi yabaita makacha makacha ndirimba komeje kubura ndirimba iravuze abaye makacha iravuze bibazo biragwira pe yari ndirimbo kisesha use koko yewe irahitira boneka gute aracyana ba makacha agahinda kagize indushye agahinda kagize gutya gakubita hasa ndushye hejuru ngo cha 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 ariko cha cha so cha so ubu koko burashaka konza koko nza bona umugabo nyikora kano kazi ntabwo bishoboka nabaza yes ubu mabu kwaje ndeba ni muri ayungira ina kazi cyo kwari nesa aterwa no mukoka ngenda kwari nesa nta kibazo shyiraho ture uzaje kumwatira ababyaka bayo oya waza bose ndamufite bose barapfuye ndamufite eh okay amba nabwiye ari buze yapfuye ahagaze twagiye kwa Rinesa cha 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 ugeje ubanje unanga ikora inkora iki gegege ku bintu ah ikibazo cya gegege ni gakeya uzasanga umukobwa mu Nyafrika utaritukushe kandi ugasanga ni inzobe ariko nyo kuvuga ko bakobwa
Oya, aho ngaho gore urubanza naruvuyemo bavuga niyo wabatamuye. Igiye wasanga atari umukobwa. Muri yango. Yakakega kimwe. Muri yango urukobwa. Ni ubiki kidomanje urabizi ndabona mugabagira. Nta kibazo. Ego, naga nti. Abo zama gakega. Ah, wasanga nawa agora uravuga amagambo menshi. Ah, mwana, utenda honga wifuza. Eh, ihuta honga ita wihuta. Ihuta, wakihuta. Ah, ah, ah. Eh, wakora ikosa. Ah, jeje ndagakega. Ngeza aho kuminwa sha, aho sha, yo. Eh, ntwi akomana akapochoje, akomana. Samura nta kibazo ariko ntari bi. Akomanya yaje cye, akobana we akopesho. Utwisho. Akomanya we akowe. Ah, gana babwire. Ariko imana ikunda abagabo dufite amafaka. Abafaka. Eh, nanone. Utumirwa ze wageze baza azibaza ubugo bakazi giye karanye muri cyamunara muri cyamunara wajya uyarate dore muri karitsi wacu buri aha abadamu bacuruza duta ikibazo cyawe tuza ngwana babasa uretse baratse baratse uwanyu ko nabintu bibyo byose bibaye abadamu bacuruza duta rugasanga umudamu ucuruza inanasi ati wa mudamu uzunguza inanasi ariko hari umugabo ejo ndora yaradukubisaza kuzunguza intoryi intoryi kugatarara zunguza si wowe se zaraguzwe nubwo zitanye komera cyane makaci numva ngo umuntu wabandiye ngaho kubona mwari mwatinze kunyaca ngaho uzunguza rero kwa umva wa muntu azunguza umuntu kandi aho intoryi areko we ije mwahere yo muntu abaye Kevin Kade Makagwa umwanya zunguza umunwe rero waho muremure bwa kade nubwange nta nanwe huriye ah wapi ni muremure do ruguriye ni muremure he mu buremure eh aha ndaba ari mu ngufu se ariko ibintu byo kujya muri ya rero ntabwo turi buguha umwanya wowe ubanga hano YouTube tavuze ntago umuntu aguha umwanya Yaha. Ubwo umwanya nk'umuntu mukuru. Nubwo nari nguhaye uze kwiyeranja. Uyu ni wa mugore mu diaspora. Ase mumbare mumbwire. Ntacyo nwa mwanwe. Amata. Ya mata ya yitaba. Twe tumwe ibigaje. Ibigaje. Na byo kandi ntaza kugira ngo yabyengetse. Ni nabyo twaririye cyijwe. Ebe no biba biraho ga byasigaye. Byasigaye. Birimo n'umusembe. Ibintende none byandi byo hasi. Amazi y'ikiri. Ashaka kwibeshya. Byasi numba byituma. Amata. Amata. Reka amata muzu kunazigana henda. Ibi murabizi. Kabimenya gute tutayaguze. Ah. Ndashiro kintu twaguze. Aha. None se ni bera. Amata wowe amata se. Nabujye bivanga mu by'amata. Ndaru kunutsige mbona amatara baya amata. Eh ugasanga amata atandukanye n'amata. Ariko buri ari kintu naje kuvumbura. Nawe wigeze umuvumbuzi. Nge ariko ndavumbura. Ari komeza uvumbure uvumbura uba wavumbitse. Utavumbura kuba wavumbitse. Ah usagashishe kamu gitondo gakonje. Waje mu bintu byo kuvuga no kugira. Eh n'ese wavumbura ibyo utavumbitse. Ye! Reka twumve iyo story y'ikigage ngo ngwishye. Umvisha magaze. Ntabwo byumvishe. Dutere story ngo byagenze gute. Avuze makaca avuze ka gashushu kagiwa ka mu gitondo. Hanyuma kagage rata. Na kagage kagishushu. Umuvugizi wa kagage nakoze ni umuvugizi wa kagage. Mu gitondo. Ni uziko iyo umuntu agasomyeho mu gitondo. Hari ukuntu ahita yimera ukuntu akavuga ngo n'umuzungu yasoma. Gashyushye. Ubwo kuza uko amwe kigage mu gitondo cy'icyuki. Nubu uracyakinywa aba bana bajya mu bitonde akagage akagage uvuga niko mvuga bugage ako ni bugage akagage ahubwo kuvunga yabwi bugage se ubu narize kwa kandi bavuga ubwo ubu tuye tuvugisha ni ibintu mwakoze muje kuvuga ikigage kuri televiziyo noro ya ko bakoze ikigage reba filime zose ukoze imiziki gusa ni wowe warubize ntabwo ari nke ndareka ngo ikigage kandi reba ndiye ikigage mu bibo koko pe ibintu twakoze rero ni ibiki eh bakoze imiziki biranga wakoze ubukwe biranga nako sorry byarakunze ubukwe bwose byanze wakoze wakoze imiziki yego biranga kandi sinigeze mbihanirwa agari icyaha mvuze ngo ntabwo nemera ko byanze se narabihagaritse ariko byaranze ntabwo byanze ariko wemera ko umuntu uvugisha reka tuganire uzi ko mvugisha ukuri nakoze umuziki mugiye nawe ukoraga se nigeze mfropinga
wari ukoze ura flopping wowe kirimbo bya bana bya flopping ibihe tayiruka ibyo none se akitwa nde akabongo bakatima kaje ndirimbo yewe zo wenyine ko kosa bahatima kaje urebe just family urebe ndirimbo zo muri just family nese kuri gusubuka just family nka ngo wagira ngo muze bahati hano wahara batiro nta misi cyakora muri just family yarari nta misi cyakora yararimo yararima ibintu yavugiraga yararima Oya ko nyamara jarebe koze kire bamba ibihumbi 10 ibihumbi 37 mu mezi 10 zasayo ubwo soko ari ubukwe Sawe. Nasa sawe. Sawe ni yubukwe. Eh gora. Aya nano. Sawe kari ni yubukwe. Naho mise. Naho arya inda mi ditwa mu cyubukwe. Ubwo rero giye kufata ndo umuzana na makacha. Myvo. Myvo arya gura ani ani birise. Ubwo makacha rero giye kumuzana umubatizo. Kwigeze kwikora ikigano nyarabantu umuntu bita med. Umuntu bita med. Ni tukaje umuzana mu bintu byacu. Oya naka kwe kubiza. Ramanza akora gospel. Medina umuntu rwose tujye tu. Akora gospel. Okay, tujye tuzana mu bandere. Mama. Ukora se. Tujye tuzana mu bamakacha. Oya, wenda ushaka kuvuga simwatanye uvuga Kevin Kadesa? Yego. Sajye usora sikosa. Ibintu by'imizi kibivye umuntu arabivuyemo. Nta nibyo ndimo. Twigire mu twiganire kuri Philip. Komera cyane ratamaka. Eh, gonda komera. Umeze neza. Ubundo ariko nawe rine nawe nubivuga. Oya, va mu mizi. Komera cyane ratamaka. Maka. Makacha nyine se cyaje. Ubisoza rero. Uko muri umuze maka bagira ngo namaka nyine. Uruko Amakakama. Amakashi. Cyangwa amakara. Ngo komere cyane ratamaka. Reza sima mambi. Soza na cyashize wowe urayibitsa se. Iko makacha umeze neza. Umeze neza cyane. Wabaye ngo umuse seguza ariko na nawe. Nah. Nah, mabara cindi. Ya ndo bavuga ngo ubuzima yicho mu. Nonese. Ngombe babantu mababwira ibintu mukabyemera kuri YouTube. Ngo na mabura cindi. I'm not going to be able to do it. Kamwe karanze njya mukana uba ngo nakoze imizi cy'imyaka myinshi ndayihagarika njya muri sinema rero iyo nari mu muziki n'ino muri sinema urasesenga ushako ese nibagirane mu banyarwanda ariko mu buzima nubwa mbere mu gihe uri kugira kuri iri joro uvuga ati burari rumagora nanjye simbizi ati burati zari nikwitse ukabona muri mu bintu byuzagira usabure uzagira usabure kuri pe maka usiniga mu mbere kamujyaho giraho cha wamfora niga mu mbere mu kinza no mutego gisofu kukibuye yego yego ari ukuntu saa 5 saa 6 nza dukubitaga amashu mukayira amashu buru umeze amashu mabisi tukayira buru umeze kurya amashu mabisi tukayaheke muri mu muturage nubundi kuntu mpamvu nuvuga wihuta ari amashu kabe oya ahubwo abayeze cyangwa oya urayahekenya ugifuki Urahekeje igifuki kirwariza upfa kudapfa Ubu najya gapfunga ibyanzu ko byingo birizewe kombe na amashu amashu mabisi Atujyana umuntu muzabivu Atujyana umuntu muzabivu Je urumva ngoma gatara bivuze Arabivuze ngamashu mabisi iki Ari bwa nurukwavu Urafuze ngo iki Ari kwa bivuze ubugiye bwa none rero mbuze sekretari wanje anza ni igitabo cy'abakozi Oya ariko arabivuze ko ari umuntu utangiye gutuka bose se mu rwanda ubuze ko nyine yapfuye ntaga bari we umwishe kandi uyu ubu ejo ntabura muri company yanjye ngo yazize iki ariko rero uyu muntu arataburiye ari amashuma bise ari umuntu abari isarade oya kandi urukwavu rurya amashu hanyuma mukarurya ubwo niga mu wa mbere nari urukwavu Kandi no bra makacha kuri YouTube yari gusasengura abameze nk'urukwavu. Mwa mwa mwa. Bana we. Cyano kuri Kigali ni ibibazo pe. Kigali. Pa pa pa. Kigali. Yego ra. Rega na hantu umuntu adapfundapfundika imitwe. Kugira abone buke. Cyane. None. Ndako ndakwemera buri yange. Ibyo narinzi ko umuntu wese ukigira agashaka ubuzima. Nge ndamwuba. Nese magacaka nkuba atari tuvugisha kuri. Wagira ngo imajazz family. Makacuretse filime kandi filime ko tawuri zo muri mwanya. Bigende bi. Sigara uzikanashira. Uzi ko nkubu ngubu na soye filime n'amazi imyaka hafi 2. Nta filime mfite. Wagira ngo bijye. Amyaka ibere mare yihishe.